Nabona ko sambusa zange zimeze neza nkuko muri kubireba nakoze nyinshi nabona gahunda ziri bube nk'iyo ariko zabaye nyinshi cyane ntacyo ariko ntacyo zitwaye kandi nanone ntabwo babivuze ngo izisigara iyo mumaze kurya izisigara ugerageza kuzishyira muri bwa bushashi bwabugenewe then ugashyira muri firigo ntacyo ziba ugenda ukoraho imwe nyine ukayishyushya muri microwave ubishaka ukagenda ushyushya wirira birizi utavuze ati yewe nuko nzisize emerance urabona ko zisa neza vraiment yeah zimeze neza rwose waw umva ifira ranyishe ndategereje kureba ko zishya ahangaha hasigaye nkeya cyane ku isahani dore zisigaye natetse nyinshi niko nabibabwiraga murabona ni izi ngizi zisigayeho nagerageje gukoresha umuriro mukeya kuko nkoresheje nyinshi zashirira nakoresheje kuri kane murabona ko ari kuri kane yaba ugomba gushyira ku muriro kuri kane kugira ngo bibashe kuba byagenda fureshi gazi maze kumbwira uburyo kinamwe zaba ryoheye ndaza kubumvira ukuntu zimeze ndaza kubumvira ukuntu zimeze ziraba ziryoshye murabona ko zisa neza namwe imbere unarebye umva kanze mbarireho murebe kanze ndyo kamwe murebe murabona manirane ntabwo ari inyama gusa nagiye mvangamo n'ibindi murabona ko zimeze neza narebye amavuta yavuyemo ziraryoshye namwe muzagende muzigerageze muziteke mu yindi videwo izakurikira nzabereka uburyo ki bafunga sambusa abenshi bijya bibagora kaze ntabwo nakumva uburyo ki byo birya iminwa mva sorabwo nibagiye ko ntese izindi biraryoshya gazi ntabwo mwabyumva ntabwo mwabyumva ukuntu zimeze urya sambusa imwe bitewe n'uko ari nini ukumva neza wibiriye iminwa noneho ugahita uhaga nk'ubu ngubu wajya ngo uhise uhaga ko mba navanze ibintu bigiye bitandukanye nk'uko nabibwiye hejuru uyu mugende mu tesitingi muzambwira singira urote zirangiye ubundi ho nzirye dusangire mbabwire mwarebye ukuntu ziryoshye nababwiye ngo uwo nzasura azamenye ko nkunda sambusa nzasanga zifite uzaba uri inshuti yanjye rwose uzaba umenya icyo nkunda uzaba uzi icyo nshaka ayi bambe mva ngayo nk'uko sambusa zanjye zikaba ndazisoje
Hmm.